Capitaine wa pera tajanye n'ikipe. Omborenga fitina. Yego. Nabonye nabantu ari kubitubaza ngo tuze kubigarukaho. Turabigarukaho rwose. Fitina Omborenga. Fitina asigaye Kigali. Amakuru yiwe namenye kuwa ndumva ari kuwa mbere. Siko nabikubwiye itima. Nibwo wabimbwiye ariko. Sinabikubwiye kuwa mbere. Kuwa mbere narakubwiye ni nyamara ukurikirane menya amakuru ko Omborenga ashobora kuba yahagaritswe anambuwe igitambaro kubera ko ashobora kuba hari amwe mu mategeko cyangwa se ashobora kuba aramwe mu mabwiriza y'ikipe atigeze yubahiriza harimo gukere gusiba imyitozo atabivuze hanyuma kaza nyuma bikangombwa ko mufatira icyo gihano cyane ko ibyo byaba biteye ubwoba cyangwa se byaba ari ibintu bigayitse uri kapiteni kuba wazukererwe kandi Fitina umwe ari wowe wakagombye kuba intangarugero mbibwira Hitman Fitina si umukinnyi utinze muri Aperu ushaka kuba ari we mukuru Fitina ageze muri Aperu kera mwabantu yega ni nayo mpamvu nawe yambaye igitambaro cyane mbibwira Hitman Hitman arambwira atari ko ayo makuru katukomeza tuyatoze turebe nanga no kubijyamo rwose neze nanga no gukomeza kubijyamo no gukora research ngo menye ibyo ari byo nyuma rero nibwo naje gukurikirana ndetse nibyaraye bivuzwe nibyavuzwe uyu munsi Fitina Omborenga makuru namenyete imana nuko bahawe ikiruka bakenye bose ba APR kobangana faza rirangiye champion nyuma yo guhabwa iki kiruhuko baragiye bose baragaruka mu myitozo nyuma yo kugaruka bongeye gusa nk'abahawe ikiruko kiminsi niwe hagati y'itatu nine hari ahantu wapere bakozemo babaha iminsi nk'itatu cyangwa Omborenga ashobora kuba yariyongereye hundi munsi umwe akaza bukiye bwaho kandi atabiherewe uburenganzira atabisaba uburenganzira amakuru akavuga ko Omborenga byatumye ubuyobozi buvuga ngo niburi kitegerezo niburi intangarugero siwe wakagaragaje imyitwarire nk'iyi bahitamo kuvuga ngo Omborenga Fitina wowe ubwawe turaguhagaritse ubu giye ku ruhande donc guhagarikwa mu gihe kitazwi hanyuma amakuru yandakana avuga ko n'igitambara ashobora kuba amaze kugitakaza cyamaze guhabwa Claude niyo mugabo ariko Claude niyo mugabo ntiyasanzwe cyambara sahubu yari vice no kuko cyambarwa gana Shibobu na Christina na Claude Shibobu na Claude sabo babirira kuko nka match y'Nyagatare Omborenga ntago yibanjemo nzotanga wakenye kabiri Claude nakina rwose muri Median niwe wari wambaye armband yego ako na Shibobu numa ntiyarahari yego muyane magambo rero kuri APR nese Omborenga nta bintu bidasanzwe yakoze usibye mako kantu gusa kona kantu nako muntu yagashiba turaza kugagaruka muri leyo Lyon Sport bagiye guhagarika bahagarika yose Lyon Sport bahisemo kubakata turaza kubigaruka urumva APR ifite icyo bita la kone buri kigo cyose ntegeza ko cyagakwiye kuba kibigira icyo bita reglement d'ordre d'intérieur nokuba ngo ikigo cyose gifite uburyo kiyoborwa n'amabwiriza agomba kuba abakozi bagendera agenga abakozi baba muri iki institution none iyo bigeze ku ikipe y'ingabo z'igihugu ikipe y'igisirikare umurava discipline za mbere ku buryo n'amategeko urumupira umukinnyi w'umupira w'amaguru ariko nanone amategeko aranga ikipe y'igisirikare nawe amenshi usanga ariyo n'ubundi agomba kuba aplike ku bakozi ba nawe ubwo abakozi urumva rero Omborenga hari n'utundi tuntu twagiye tugenda tumuvugwaho kubera ko ari umukinnyi mukuru umusinia nigeze kubyumara umuntu ugeze kubimbwira vuga ko hari nk'igihe bababwiye kuri ko bavuye muri match baragenda bababwiye ko bagomba gusubira ishyorongi bose kuri akuntu bisi batwara bakagira ishyorongi bavuye muri match bakararayo bakazagenda bukeye Omborenga yagera agatabwa ati jewe uwo si Omborenga uwo si wege agahita ndagiye rwose mbabarire imodoka ye Omborenga akigira Nyamirambo atavuze numva utuntu nk'utwo ngutwo ntabwo buriya ubuyobozi bw'ikipe nka APR bwajya gufata icyemezo cyo kuguhagarika kuri kapiteni bitamaze kurengera atari ibintu byinshi ntabwo iba ari case imwe gusa buriya bari utuntu twagiye twiyakumulating ugasanga nyine baravuze bati tariki nini case zose zigahita zihuriza ku kintu nyine cy'uko utari gutanga utari kuba icyitegero utari gutanga urugero rwiza kandi ari kapiteni so nibyo rero cyane kuri Omborenga ngira ngo ikindi buriya Fandere Shari n'umwe mu bantu batazi kwihanganira amakosa iyo byamaze kurenga cyangwa se byamaze kuba too much biragoye ko ashobora kwihe kubyihanganira cyangwa ashobora kugufata nk'umubebe kandi uri umuntu mukuru
niyo mpamvu ubona rimwe na rimwe afata ibyemezo bikakaye byahise binyibutsa kese umuntu bita Niyonzima Olivier Sefu kuri icyo kintu narukomoje kuri aba bagabo kubera discipline baranga bayoboye iyi equipe ya IPR kuva kubabanje kugera kubari ho uyu munsi bemera ikintu bita discipline kuza imbere ibintu byose buriya niyo mpamvu ubona abana nka barwa iyi placide badashobora kubusha ngo bave muri APR sutekeza ko ari ikindi gituma shuta aba muri APR ariki discipline utekereza ko abakinnyi benshi tuzi barambye muri APR ariki cyagiye gituma baba barambaye itima ne discipline uzi kugira ngo Sefu abe muri APR Sefu yakoraga ibintu nk'ibyo bya Omborenka rimwe na rimwe agakaruta ntagume muri lokale bakamubura bakamubura bigira gute rimwe na makuru yukuri rimwe Sefu arasohoka bari barimo gutegura match niba ari yariyo kamani yariyo kamani yiye match senze match bateguraga Sefu bamuhamagaye arababwira ngo ari mu cyumba yikingiranye Sefu yagiye Adira aragenda hamagara urabona hari ahantu haperiba habaka y'abasirikare donc hari ahantu abasirikare baba Adira aragenda afata abasirikare araba deploying bose arababwira ngo ndashaka kumenya ko koko Sefu maze iminsi ne yanangiriza amubwira ko atagomba gusohoka camp ari hano abaza hano epi ariba ruguru kunzira ruguru bashyira abasirikare hepfo mu murima aho uzamuka uhurira ujyayo bahashyira abandi ku muryango bashyira abandi n'ahandi yatandukanye barabwira ngo Sefu niba ari muri iyi nzu muri iyi hoteli turimo turaza kubibona niba atarimo nihagira umuntu acaho atabitubwiye adira abwira abageshi ubwo biraza kuba ibindi Sefu Hitimana araje kwa kunda agenda nyonyomba buhoro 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 adondagira buhoro buhoro ahageze bahita ambwira bati agendesha mana bati eba unashikwa bahita amuzana bavuga bati nguyu Adira ati ntiwambwiye kuri mu cyumba nanjye nategereje kuva mu cyumba nanjye nice muri saro kugira ngo ndebe kukivamo ati sinkubonye se nicyo kintu cyatumye Sefu ava muri APR Sefu z'ikintu yazize akubara kabafashe barakabitse bukiye barabwira ngo nubwo muri mu rugo mujye mukora imyitozo muyohereze Adira yakubise ntuzi nibwo Adira yakubise kirahure amene ntuzi ari gushaka agakora none arangije abwira Sefu arambwira bati mujye muhereza imyitozo kuri video nimutabikora tuzabipfa Sefu amara niba ari cyumwe natayohereje niba ari minsi ngahe bariciye baratwegeranye nk'ibyo Hitimana avuze barabyegeranya barabyegeranya bukiye babwira Sefu ati tuwacane wazima igendere turabona bitarimo kuvamo uzige bamurekuriye uzige bamurekuriye Hitima urumba nawe yari kese Sefu wagifata rukiritema itaranagera no mu biganza by'ikiri kuri ko donc amafaranga batari adepose kwa kundi usinya kontra ukaba utegereje kwigiye aperiza yaterekera kuri konti mwese mukayabona baravuga bati nubwo twari tugukeneye tukunyote tuzi ko urushoboye cyambere ni discipline wacu igendere uceho muyandi magambi ikipe ntigira kampara nicyo kintu maze kubona ikipe ntigira umukinnyi kampara niba udafite discipline wasiri ntushobora kujyana n'aba bagabo so niyo mpamvu ku muntu bifite afite na Omborenka amahirwe agifite n'ayahe aracyafite amahirwe yo kureba tumwe mu tuntu tutagenze neza twe na ikipe ndetse n'utwo tundi two hanze akaturekebesha cyangwa se akadushyira ku murongo kugira ngo akomezanye n'ikipe imutunze imuha buri kimwe cyose imuha buri kintu cyose kibaho Hitima nta kitamuha so bivuze ngo APR rero kuri kabiri epfo iyo ngiyo muri mapinduzi azabara umusore bita nzotanga niwe uzabusukuma kabiri hari wari umwe mbwiye ati nshuti burani ukurikira Shibob nubwo ngo ni Omborenka niyo mugabo Shibob na nshuti nuko kapiteni sikurikira ubwo bivuze ngo Claude niwe vice kapiteni ubwo niwe ugiye gufata igitambaro vice kapiteni wa mbere vice kapiteni wa kabiri Shibob wa gatatu ni nshuti so kuri nshuti Innocent twihuse cyane nshuti Innocent Offre ya mbere yabibonye muri Tunisia yagombaga gusubira muri Club Africa harya niyo yagiyemo cyagiye ajyana na Birama Irebede oya yari yabita Stade Tunisia yagombaga kujya muri Club Africa bari bamuhamagaye yagombaga kujyayo kajya gukora igeragezwa hanyuma shuta babwira ko bagomba gutegereza kidoga akabasubiza nyuma yaho yahise abona indi ofure yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika amakuru ahari nuko umuntu umwe ambwiye ko shuta ashobora guhaguruka uyu munsi nijoro mu rukerera sindamenya niba ari ukuri ariko andi makuru akavuga ko ashobora guhaguruka
cyumweru gitaha birashoboka ko mu minsi ne cyangwa itatu shuta arabahagurutse avuye mu Rwanda yerekeje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika agiye kuvugana ni ikipe no kureba ko byakunda hanyuma aperigati muri rizinga kubera ko burya nimwe mu makipe dushimira cyane ko itagibanira abakinnyi babonye amahufure hanze turabazi ba Mangwende turabaza abakinnyi nka Balage turabaza abakinnyi benshi batandukanye so bivuze ngo rero ku ruhande rwa APR bagurutse badafite inshuti n'umuntu bita Fitina Ombolenga kubera ishu zitandukanye abandi nibisanzwe ariko umuntu bita inshuti tekereza ko inshuti aramusagiye bigakunda hitimana na avantage kuri ekipe y'igihugu Rwanda Amavubi ndetse no ku Rwanda n'abanyarwanda muri rusange kubera ko nyuma rwatubyaye ntekereza ko ari mu kinyo wa kabiri wabugiye gukina muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akazi ndi rumu masegonda 30 twariho tubivugana mu kanya yego ivuga ko inshuti ashobora kuba yisangiye umuryango mushaka kutazamubona agaruka Shutira kunze ko ufite famiye nangaze famiye ababyeyi biwe babinaha na karumu afite mu famiye na karumu kibere ku ruhande kavuga ko gusibizwe nyine biri official nibyo biva mu ikipe ya pe ariko nako karumu tukabike yako karumu wenda gafite gatanu kwijana na wakarenzi ngo ariko gafite gatanu kwijana nanjye amakuru mfitiye gihamya fitiye giyamya nkura muri APR ndane akona ko wasiriyonge yiho birashoboka na gashami ariko amakuru hari nyayo official nuko nshuti APR yamubwiye ngo offer yose uzabona uzagende tukwifurije amahirwe masaha nyuma iyo kipe tuzavugana nayo turangizanye nayo birashoboka ko ako kadirishya wasiravuze itimana shuti ashaka kujya hariyo famiye yo akaba yanatsinda Chagaita guma muri famiye biroroshye cyane itima kandi nana kore afite na famiye iyo yajyana muri murera rero ubu ngubu umuntu bita nshuti rero reka tumwifurize amahirwe masa kandi tunashimire cyane APR kubera ko ikomeje gufasha abakinnyi b'abanyarwanda kuba bakomeje kuba beza sinanatinya kuvuga ko ari no equipe isohora abakinnyi benshi b'abanyarwanda mu Rwanda niyo equipe ya mbere hano mu Rwanda isohora abakinnyi benshi itima reyi ikintu cy'ambere n'umwataka niyo makuru abariyo babakeneye umwataka ameza ate AKA Bafetimbi hari umuntu arumbyaze ngo Bafetimbi ngo misi wa Leo ngo bimeze ejo ngo imyitozo yakoze kuri Deitimana oya bambiye ko ngo ari muzima umuntu witwa Gomis imyitozo ibiri ngo akoze iya mbere narayitegereje nti yari myiza cyane ngo nkiyejo hashize ngo yagiye kubona bona muri stade yo ku Nzove hariya hari aryo iyo ntazi nigira bahita Skol Stadium ngo yagiye kubona bona bareyo barahari amashyari menshi cyane kuri kwa kuboko kwe ngo babanza kumukomera amashyari avuga ati ibintu birahindutse ndeshyo ati ibintu birahindutse noneho ati ibintu bibaye ibindi ngo yinjiye mu mwitozo ngo yaraye atahanye ibitego bitanu bishyira bitandatu kuba bibaze neza imyitozo ya nimugoroba ngo yatashye bamucunga umutekano bavuga bati uyu muntu tutarasinyisha hatagira n'umuntu zo kumuvugisha ku ruhande ngo atashye ajya kwiryamira makamu naongira ati va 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 taza gukora atagira umuntu uza kumena za muri leyo ushira gatotsi mu mata ngira ngo ni ikipe iraho ngaho icya kabiri namenye da wasiri yaragikomojeho namenye ko uyu mwataka wa Lyon Sport abakinnyi bose bareyo ku kigero cyo hejuru uvuganye nabo barakubwira ko ari mwiza Gomis rwose Gomis barakubwira bati uyu mukinnyi nibyo nta fitness afite ariko hari karite yihariye abandi bakinnyi ba Lyon Sport kwa dufite kuri attaque kuri umwanya badafite akinisha kuguru kw'iburyo no kw'ibumoso arashota mu moso arashota iburyo afite vitesse biragaragara ko yaramaze igihe adakora imyitozo ariko kitari cyane ntibatinya no kukubwira ko umuntu bita Gomis nako umuntu bita Gogo uriye wavunitse gushya ngo bari barahiye bose abakinnyi ntibatinya kubikubwira bati gushya twari twarahiye pe batari kuyu nguyu we ati liste hari byo yatanga no mu pivot kuri taye yiwe ashobora kuba yakina nk'umwataka umwe ashobora kuba yakina nk'umwataka wa kabiri ashobora kuba yafasha ikipe gukina donc araza ga participe gakina muri je ya ekipe akaba yana banu mubitera akaba yanatsinda so bivuze ngo kuri Lyon Sport n'icyo umuntu yavuga kidasanzwe hanyuma ubwo no gutera tukareba ngo azatanga umusaruro cyo n'icyo kwibaza kuko impamvu nagize mungenge burya ntagishaka kuvuga ku mukinnyi ko ari mwiza cyangwa ari mubi ntaramubona umuntu bita Chazi Barakiza ndi mu bantu yabeshye itima ko ashaka kubara umwataka utabaho wamwibeshyeho nyimubona navugaga ntuye umwana ashaka kuza umwataka utabaho erega ibugande yarafite utuntu tutubare sinzi niba ari izi nkumi z'inyarugenge wa mugani yagiye mu mupira rawureka hitamo kwigira muri bashiki bacu beza
umupira za nkushyize hasi wa Siri ariko bari yaje ari umwata kubona ufite pressing wihuta ufite amashota amakompora ufite sindisha umutwe utsindisha ikirenge afite kupa rya baro cyane ahantu hose atsinda ariko ni bari ese yabaye nka gakoki yabaye nka Izayi kibazo byagenze gute niyo mpamvu uyu mwata kandashaka kumutaka cyane kuko ntaramubona na makuru naze nshingiye kuri bagenzi be ni imyitozo reka n'ibiri bamaze gukora match n'imwe ari yakina nta ariko ku makuru ava mu myitozo y'ikipe ya Lyon Sport ugereranyije n'abandi bose bahari ari Nyanza abandi bari Kigali iyo ni message bakubwira hitimo abakinyi b'ikipe ya Lyon Sport n'abandi bitabiriye imyitozo y'ejo hashize bamubonye Lyon Sport imyitozo ntiragiramo abakinyi bose biganuriye ariho kubwira ko abakinyi b'abanyamahanga nta uyirimo yego ariko uyu mukinnyi yakinaga mu ikipe facinga irimo defense nziza ya Lyon Sport yitwara neza aratsinda ya facingaga rwatubyaye iyo myitozo yari umuntu n'umwe mu bakinnyi beza bayiranze ku mipira yose muhire Kevin yamuhaga yibyaje umusaruro ku buryo n'abafana bose b'ikipe ya Lyon Sport bari bahari bakurikiye imyitozo yo kumugoroba yego bamuhaye amashyi rwose bamushimiye byo ku rwego rw'ejo ubuyobozi bwa Lyon Sport bwari bahari ubwo umunyamabanga niwe waruhari ndetse na DAF bamwiye bati nturi buze gutaha byoroheje rwose yego uko wazaga si kuri bwongere kugenda niba tukubonye nk'imari ugomba kugenda mu buryo butandukanye nuko wazaga taza kugira ugupapura harasinya igisigaye ni ukuza kumenya niba ari buze gusinya amasezerano bari buze kumuha ingano yayo mu gihe kuba yasinye ibyo byose nibyo kuza kurebaho ariko Gomis atandukanye na Agogo ararusha umuntu witwa Musa Esenu ararusha Charles Bare abataka bose bari mu ikipe ya Lyon Sport Gomis arabarusha ubwo igisigaye cyo kumenya ahubwo ibyo umutoza wongereje byo bigeze umutoza wongereje rero ntibaramubona kuko umutoza bita Mohamed Wadera bwe ngo nyine umutoza uzino shampiyona wa hano mu Rwanda baramubuze amakuru hari rero ntirimo gutohoza niba rukuri sinzi niba rukuri ndimo ndatohoza ni bivugwa icyo cyo ntago ngihagazeho biravuga ko uwo bita Batista preparateur physique wa mukura ngo ashobora kuba ari ugiye kuza Batista ndamuzi nabigwiriye ejo nanjye nawe urabigwiriye ejo icyo nari ngiye kukubaza Lyon Sport nyuma yo kujya ku bandi bose byanga irimo iravugana n'umutoza wa gatatu wa gatatu mu ikipe ya mukura kuko mukuru umutoza wungirije ni Canisius ndimo ndibaza ese bashingiye ku rurimi kubaza igifaransa bashingiye ku kitima hano nanjye ntangiye kujya nikanga ari ibintu bimwe na bimwe rwose mpita ntangira kujya nikanga Batista wowe baguhaye opportunity bakaguha inshingano zo kujya gufatanya na wadango mushaka igikombe cya shampiyona urumva urumva bitaba bitabire bikuremereye cyane kuko Batista ntabwo nyine ari umuntu tuzi uragira icyo akora muri club nubwo wenda ari ariko ni ukuntu ushaka gukorana n'abatoza akabwira ati uyu mutoza ni umuhanga nubwo yungirije akukwere Batista yatoje arahandi yatoje itima harahuza wandusha ari umuntu wari uri kunsetsa ngo bamuhaye Nyanza nk'umutoza mukuru ava nta match atoje ina yavuye ahita ajya muri mukura n'ubundi aravugwa ataza kumva ndabizi nawe akunda gukomplaininga ariye ashaka kujya kukubwira akakubwira ngo mwambeshye ngo mwa oya ashaka kujya kugira ari ko muranshaka iki murandwanyiriza iki mwareka itsi nkibonera kazi ariko niba Lyon Sport yabigeze ku rwego rwo kuba yazana Batista w'ingirisi ariko nejora ngo ntagira mikika ngo kamarade ari kuvuga bra none ngo konfirme se nyambi kubwire aho kugira ngo mfate Batista nafata kamarade bana mwana yego none se mubeshye turi kumwe ijana ku ijana aho kugira ngo mfate umuntu bita Batista nafata kamarade bana mwana kamarade bana mwana yatoje ikintu cya mbere nk'umutoza mukuru Esperance yarayitoje Etoile yarayitoje nk'umutoza wungirije kamarade yarayitoje byagateganye ngenda kugira ngo kamarade Batista yatoje he nyine ari ku ruhe rwego harawe yari yatoza se ubonye umbwira kanizi usi base wungirije ndabe banzura kwibeshyera simbizi na wamenyana biguye hejo ndavuga ni nzabitohoza ariko namenye Patrick nabimenye ejo tugisohoka mu kiganiro ngo hari ufata ibyemezo muri leyo icyo kintu cyaba rukuri kunaba ntangiye kwikanga kunaba ntangiye kwikanga
none hari ikintu gikomeye namaze gusobanukirwa kandi Prosper yarakimbwe nacyumva cyane. Prosper yarambwiye ngo tuganire ejo bundi, arambwira ngo Muhammad Wade tuvuge ko ahembwa miliyoni imwe na magana atanu. Prosper arambwira ngo hari abatoza bimwe na magana atanu barenze Muhammad Wade bafite CV ziremere kandi wabona. Arongera arambwira ngo Prosper hari abatoza b'ibihumbi magana inani beza kandi barenze Muhammad Wade. Ako kantu nanjye ngategereza nsanga niko yitima. Ni ukuvuga ngo Rayon Sports iramutse ivuze ngo umwanya tuwushyize ku isoko, yabona bari kuri cya giciro cy'umuntu muhita Muhammad Wade barenze Muhammad Wade ufashe Kasambo Nkwandire n'umuntu bita Muhammad Wade uyu munsi, ntaho bihuriye wafata Kasambo. Ndi mu bantu bavugaga ngo umuntu bita Muhammad Wade ntiyirukanwe muri Fazari, asoze Fazari nicyo nicyo jambo navugaga, sinigeze nivugurusa. Muhammad Wade kuki nashaka kwasoza Fazari? Ntabwo wakwirukana umutoza muri Fazari ngo uhituza na mundi, birangira bibaye nk'ibya Etoile de l'Estrim. Wotegereza wa wundi akasunika agasukuma kubera ko amaze kumenyana n'abakinnyi, ahubwo ukazana undi muri cya gihe cy'uku kwezi nk'ibi ngibi ka Esigari kose. Urabona ko Esigari nayo itigeze yirukana abantu bataza kwitiranya abakista turimo turavuga, ntabwo ari Kayiranga abakista, ni preparateri wa mukuru akaba ari mukuru wa Didier Etoile de l'Estrim wakinaga umupira wo hagaritse. Ni umuvandimwe wiwe. Icyo nshatse kuvuga ni iki? Nyakubahwa perezida wa Rayon Sports, mwabyemera mutabyemera, namenye Patrick wabyemera utabyemera, gufata umuntu bita Muhammad Wade ngo akomezanye n'abakinnyi ba Rayon ubwawe barakubwiye ko atari ku rwego rwo kubatoza, aho honyine hashobora kuzatuma mugera kuri juno nk'iya gatanu ya gatandatu. APR ateguye igikombe cya 20 kanga yateruye igikombe cya 20 kanga cya gatanu kikurikiranya kubivuga. Kapiteni wa APR atajyanye n'ikipe Omborenga Fitina. Yego, nabonye n'abantu bari kubitubaza ngo tuze kubigarukaho. Turabigarukaho rwose. Fitina Omborenga, Fitina asigaye Kigali. Amakuru yiwe namenye kuwa ndumva ari kuwa mbere, sibwo nabikubwiye tima? Nibwo wabimbwiye ariko sinabikubwiye kuwa mbere. Kuwa mbere narakubwiye, ninyamara ukurikirane menye amakuru ko Omborenga ashobora kuba yahagaritswe anambuwe igitambaro kubera ko ashobora kuba hari amwe mu mategeko cyangwa se ashobora kuba amwe mu mabwiriza ekipa atigeze yubahiriza, harimo gukere gusiba imyitozo atabivuze, hanyuma kaza nyuma bika ngombwa ko mufatira icyo gihano, cyane ko ibyo byaba biteye ubwoba cyangwa se byaba ari ibintu bigayitse uri kapiteni kuba wazukererwe kandi ari wowe wakagombye kuba intangarugero. Mbibwira Itimana Fitina siwe mukinyi utinze muri APR, ushaka kuba ari we mukuru mukino. Fitina ageze muri APR kera mwa bantu ega ni nayo impamvu nawe yambaye igitambaro cyane. Mbibwira Itimana arambwira atari ko ayo makuru katukomeza tuyatoze turebe, nanga no kubijyamo rwose neza, nanga no gukomeza kubijyamo no gukora research ngo menye ibyo ari byo. Nyuma rero nibwo naje gukurikirana ndetse n'ibyaraye bivuzwe n'ibyavuzwe uyu munsi. Fitina Omborenga makuru namenye Itimana nuko bahawe ikiruhuko abakinnyi bose ba APR ko bangana Fazari irangiye nyuma yo guhabwa ikiruhuko baragiye bose baragaruka mu myitozo. Nyuma yo kugaruka bongeye gusa nk'abahawe ikiruhuko cy'iminsi niyo hagati y'itatu n'ine, hari ahantu APR bakozemo babaha iminsi nk'itatu cyangwa Omborenga ashobora kuba yariyongereyeho undi munsi umwe akaza bukiye bwaho kandi atabiherewe uburenganzira, atabisaba uburenganzira. Amakuru akavuga ko Omborenga byatumye ubuyobozi buvuga ngo niba uri icyitegererezo, niba uri intangarugero, si wowe wakagaragaje iyi myitwarire nk'iyi. Bahitamo kuvuga ngo Omborenga Fitina wowe ubwawe turaguhagaritse, uba ugiye ku ruhande, donc guhagarikwa mu gihe kitazwi. Hanyuma amakuru yandikana avuga ko n'igitambaro ashobora kuba yamaze kugitakaza cyamaze guhabwa ku Rode niyo mugabo, ariko ku Rode niyo mugabo ntiyasanzwe cyambara asa ahubwo yari vice n'ubundi kuko cyambarwaga na Shibobu na Christina na Claude. Shibobu na Claude sabo babirira kuko nka match y'Nyagatare Omborenga ntago yibanjemo nzotanga wakinye kabiri. Claude nakina rwose muri Mediane niwe wari wambaye armband, yego, ariko na Shibobu numa ntiyarahari, yego. Muyani magambo rero kuri APR nese Omborenga nta bintu bidasanzwe yakoze usibye mako kantu gusa kona kantu nako muntu yagaje baturaza kugagaruka muri Rayon Sports bagiye guhagarika bahagarika yose. Rayon Sports bahisemo kubakata turaza kubigaruka. Urumva APR ifite icyo bita
lako ne buri kigo cyose ntegeza ko cyagakwiye kuba kibigira cyo bita reglement d'ordre de l'intérieur. No kuba ngo ikigo cyose gifite uburyo kiyoborwa n'amabwiriza agomba kuba abakozi bagendera agenga abakozi baba muri iyo institution. None iyo bigeze ku ikipe y'ingabo z'igihugu ikipe y'igisirikare umurava discipline za mbere ku buryo n'amategeko urumupira umukinyi umupira amagura ariko nanone amategeko aranga ikipe y'igisirikare nawe amenshi usanga ariyo nubundi agomba kuba aplique ku bakozi ba nawe ubwo barakoze urumva rero Ombolenga hari n'utundi tuntu twagiye tugenda tumuvugwaho kubera ko ari umukinyi mukuru umusinia yego nigeze kubyumva umuntu ugeza kubimbwira bwa ko